yes tukaba tugeze ku rusengero yes nkuko mubibona rero tugeze kimisagara nyuma yo kuva inyamata tugeze kimisagara aho bagiye gusezeranira imbere y'Imana murabona ko ngiyi modoka nziza cyane ya Hama umugeni ajemo akaba afite ababahusa bamuri hafi ndetse aribo bagiye kuba bamufungurira bamuproteje agasokamo twababwira rero mu rugendo twakoze tuvi nyamata twagiye tubabera tukagenda tubabwira uko bimeze ndetse nuko bihagaze murabona ko umugeni nawe ari tayari ngo urusengero rero aho bagiye gusezeranira turi kimisagara nkuko mubibona turi kimisagara modoka zo ni zasi nk'ibisanzwe ni Barabas ni VWT ni Hama nkuko muri kubibona ni neza itwaye umugeni mufite harimo za TXL mu by'ukuri rero muramubona umukozi w'Imana Pastor Claude muramubona niwe urabo bihagazemo neza ngo muramubona Pastor Claude live kweri murayibona imodoka zo zirimo ziragenda ziparika neza bahusanze nazo murazibona ukuntu zimeze n'ubukwe bushimishije buri ku rwego nakubwira ko buri ku rwego rwo hejuru ni igikwe nakubwira ngo nticyoroshye akita ko kitoroshye ko harimwo bamwe mu bagiye bamwambarira driver ni umushoferi rero international washe gutwara muri buno kwa bwa rurangirwa William Wilson ngayo nguko rero murabibona imodoka za VWT nizo zagiye zigaragaramo Barabas TXL ndetse na Hama murabibona ko rwose cyari ikirori kiri ku rwego rwo hejuru ni ikirori kiri ku rwego rwo hejuru bamwe mu bakunzi b'imyidagaduro bamwe mu bakunzi badahwema kutuba hafi murabona ko rwose ari ibintu bishimishije biri ku rwego rumwe cyangwa urundi reka twegere neza aho Dr. Sarongo agiye kuvira mu modoka hasigaye turebe uko bihagaze ngabo bangusa rero aba ni ababangusa barinze Dr. Wilson murababona ubwiza kuri ni ibintu bitoroshye namba bitoroshye rwose gusa ni ibintu byoshye
kure y'ikirenge.